Se danse. Assumana, salam alaikum. Ni danse. Ni danse. Ni danivu. Mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako muri aka kanya ndasimbye kugira ngo tuganire kandi tuganire nyine ibintu byungura kandi byubaka bishobotse hari ngiye tuvuga ibitubaka bivanye n'ubumenyi twabonye cyangwa se amakuru tuba dufite uyu munsi ariko uyu munsi ndumva ibyo dufite bishobora kugirira akamaro kuri bamwe benshi cyane batabizi cyangwa se babandi bashaka guhumuka ikindi nubwo mwumvise mvuga Assumani buriya Assumani giye mufata nk'umuntu wafashwe matekwa Assumani n'umuntu w'umugabo ukuze Assumani yabonye byinshi Assumani uriya n'umusirikari w'ingabo zahambira umugongo nawo ni na Amerika n'ibindi bihugu bafatanije ntabwo Assumani rero ibyo avuga mu byukuri ntabwo ari wabivuga ahubwo Assumani kuba yarafashwe matekwa Assumani kuba yarafashwe bunyago nta kindi kintu yakora gema ko hano nza hano iyo bibaye ngombwa nza hano mbonya kanya nta muntu numwe ankurura ankubita ngo Assumani ngo bya bindi twakubwiye niko bamubwira nta wumbira ngo mako ngo bya bindi ngo gutaje no siko bimeze jewe ibyo nkora mbikora n'umutima nama wanje ibya byose nakorera hangaha nabibazwa nk'amako kubira ko mbikora kubushake kugende bwanje nta muntu numwe rero untuma hano kuri Assumani rero biratandukanye n'abandi binagiye mbibwira muri opposition mbabwira nti mwitonde karasira ibyo avuga nzi neza uko bigenda ni benshi cyane rabo bantu bose bafashwe matekwa abantu bose ndabihanganishije hari abandi bafashe nabi Kariste Sankara hariya ntaho muzi bagukanze ayo masimbukanwa niho wabyemera buriya rero hari abantu Imana yambitse umubiri wo kutababara hari abantu Imana yambitse umubiri wo kwihangana hari abantu Imana yambitse hakurya y'urupfu bene abo bantu akenshi muzajya mubabona amagambo yabo bayahagararaho ariko ntitukabase cyangwa ngo tubatere amacumu jyewe ziriya nkotanye sinzi zikurizisha abandi ariko mfite icyo nziziho aka kanya rero ndagira ngo tuganire kandi tuganire mu byukuri nari butinde ndakubita mbanguranya ni ikintu bita ku muco wa gitutsi kwikora munda si cyaha kwikora munda ubundi nibwo butware iyo udashoboye kwikora munda wowe ntabwo uri umututsi wemewe
ibi mbisubiremo mu muco wa Gitutsi kwikora munda si cyaha nibwo butwari iyo utabishoboye rero ubwo ubututsi uba ubuhakanye ugaramye sedanze ndaje kugira ngo tuvuge kuri ibi bintu kubera ko nabonye ko harabo byatunguye harabo byagizeho ingorane harabo nabonye ko bavuze ko ngo iri minengo kumbe no nimugire ubwoba ahangaha umuti wibazo turawufite umuti bitekerezo turawufite iyo tugize amahirwe bigahura n'ukuri ariko akenshi cyane niko bigenda mu muco wa Gitutsi nko nari mbivuze ko iyo udashoboye kwikora munda ubututsi uba ubwambuwe ibyo twabibonye ko mbere yo gufata ubutegetsi hari byinshi utakaza ku muco wa Gitutsi muco kama nuko nabawe urabatanga kugira ngo uramire ingoma kugira ngo ufate iyo ngoma niko bateye murabizi ku rucuncu uko byari byifashe nuko byagenze murabizi neza ko hari uwanokowe amaso hari uwo bakuyemo ubugabo kugira ngo atazagira icyo yimarira uwo ngo rero muzabibaze abigisha amateka n'abasomye amateka ibyo ngivyo twarabyumvise tekereza kugira ngo ufate umuntu kubera inzigo kubera ubutegetsi umushiririze amaso n'umushito umugeto wa wundi ushyushye kugira ngo atazagira icyo yimarira akabyara karondoka wa wundi bakamufata bakamukona buhene kugira ngo atazagira icyo yigeraho ibyo mwarabibonye mumaze iminsi mwumva bavuga ati no kubyara ntituzabyara abagore bakabamena inda zibyara bateramo ibiti abandi bakajagajagamo n'amaboko n'ibiki n'uburozi kugira ngo babahemukire gusa ibyo ro mu muco wa Gitutsi niba uri umututsi ubyemera ku izina ngucyo umuco wa Gitutsi icyo uvuga ibyo niba utabishoboye rero potere yambare ubwo rero icyo nari nshatse kubwira Assumani nabonye ko yikomye kandi nawe ngwazanye amakuru rwose yo guharabika cyangwa yo gutesha agaciro umuntu bita karinganire irimine ahangaha n'ukuri uri gusera muru caca cyangwa se mu mugezi kubera iki ahangaha ntabwo ndi buze kujya kure muze kugenda ku ikaze iwacu simbizi itariki ndi buze kuza kwishaka ku ikaze iwacu niho twasanze inkuru itabariza Thadee ruhumuriza umuhungu wa Paul Kagame ubwo yaramaze guhungira muri Afrika y'Epfo avuye ibuganda ari Museveni muhaye tiketi vahangaha kuko iso na mukaso baragwiga ngo bakwice uwo muhungu simbizi niba kiri ariko amakuru deruka nuko yishwe uwo yari umuhungu wa Kagame munda ye unamurebye ku ifoto ninza kubona uburyo bwo kuba nafata iyo foto nshobora kwibashyiriraho muzayibona kuko uwo nguwo yari umwana wa Kagame yabyaye kundi mugore ubwo rero muvandimwe Assumani ibintu uri kuvuga ko ukanenga umuntu ko yabyaranye n'umugabo umwe cyangwa babiri ko nta mugore umurimo ibyo ngibyo umenye ko nturaye ntiwiriwe kuko ayo makuru yo mu rugwiro urayazi kundusha ikindi rero ngo umunsi umwe Yesu ngo baramubaza ati uyu mugore ko hariho umugore yabyaranye n'umugabo wa mbere arapfa wa kabiri arapfa wa gatatu arapfa kugeza ku indwi ati mbega mu bwami bwo mu ijuru uwo mugore wabagabo bazamugabana bamushobore bizagenda gute nuko ngo arabishyura ngo mu ijuru hari iwacu nta kurongora no kurongorwa bibayo ahubwo ababishoboye nakama kuyongeho nimurongore hakiri kare hano ku isi mu ijuru ntibizoshoboka nuko rero Assumani ati arasimbye ati mbese ati afite abana bangahe Assumani ndagira ngo nkubwire ngo winjiye mu cyaho za rurugwiro Assumani uzikora Assumani uzankoze isoni Assumani rwose Assumani ni danje kubera ko ntabwo ushaka kumva aho uri kujyana ibintu ko Assumani nawe nshobora kukubura hirya yejo Kagame rero harundi urya wa wundi bita mupende ngira ngo ni mupende Kalisa Mupende Kalisa ni umwana Kagame yadobutse murabizi neza ko ikoze adoption umwana babaye wawe mu mategeko ntabwo ari inkuru mbarirano nuko Mupende bamushyira muri BCDI umwana bakazana ibitiyo barahura amafaranga bayora amafaranga umwana kubera ibyo yarize nibyo yibwiraga ko bamubwira ko ari abantu batarya ruzi ko batiba ko atari byo umwana
byarangiye so umwana yari umusore urumva ko umuntu wakoze muri banke ntabwo ari mutoya baramwishe bamwicisha inkoni arapfa afungwa nabi Assumani rero ndagira nkubwire ngo Assumani witonde mu byuvuga niba ushobora kujya kureba karinganire ukagira ibyo umuvugaho ukareba bamako nabandi udashobora kureba ibiri mu rwego rw'igihugu Assumani ufite ibibazo ariko wihangane ndabizi ibyo uvuga nta kundi wabigenza nta kundi wabigira ufashwe matekwa uraragiwe nkitungo nkuko indogo ibayishumika ku mugozi ndabazi mwese ndabumva ndabihanganishije ariko kandi ndagira ngo mbwire abantu bumva ibyo uvuga ko nawe si wowe ubonye uburyo bwo kwibohora wakwibohora ariko kandi Nta kundi byagenda mu gihe tugifite intege nke mu gihe tugifite uburyo butoya bwo kugira ngo tubohore ababoshywe ibyo ngibyo nkaba Assumani rero ngusubije kuri icyo ngicyo ikindi rero Assumani ushobora kuba hari ibyo wibeshye cyangwa se wirengagiza aho mu rugwiro tuwafite umusore wacu nagasana ubwo ntabwo ngiye kure ibyo ngibyo uwo mwana araho ngaho aho yaba ari aho Kigali yaba ari ahandi hose ariko urabizi ko aho ngaho twinyensabuyeho umwana twebwe nabagasana ibyo urabizi neza Assumani hanyuma rero si ibyo gusanga hari n'undi mukobwa yasigaye ngaho muri Kenya ibyo ngibyo ni kumukiri kukirimba aho ngaho ku mukuru w'igihugu ahauza ari ku mukuru w'igihugu wa Assumani ibyo ngibyo urabizi Assumani ni wongera kuzana bene izi nkuru hari zindi nzakubwira Assumani rero ibi ngibi byo kuva ngo hari ibyo ushobora gusebya abantu ntabyo ntabibaho mu buhungiro birashoboka mu buhungiro abantu bora na byinshi cyane abo byashikiye ntabwo nshobora kubaseka ntabwo nshobora kubatera amacumu kuko bibaho ikindi rero nabonye ko Assumani ushobora kuwambereye umukafiri Assumani wihangane Urabizi neza ko hariho umugabo muri Bibiliya yitwaye Yerukana Yerukana yarafite abagore babiri hariho ubita Penina niba nibeshye na Hana nuko rero Penina akabyara buri munsi ari kuko abyara Hana bagategereza ko azaronka umwana wapi agategereza ko azabyara umwana wapi wa mugore rero babandi bita Abishyari nawe agahora mucyuri yamugira ati nkiriya ngumba uriya tubereka rya rugo uriya yaje kumara iki hano kwa ruwo kunya gusa uriya atavyara kuri iki nuko rero ngo umunsi urizina Hana yaje kuronka umwana Samuel ibyo urabizi neza ntabwo ngiye kure cyane aho ndi kugusubiza kubera ko nabonye ufata umwana uriya mugabo wo kwa mukase ngo ntacire urubanza mushikiwe wo kwa mukase wundi biri Assumani ibyo urabizi kundusha ni bufite umugore umwe cyangwa babiri urabindusha ariko kuza ningero nka ziri Assumani ntakunda ariko Assumani gye byose ndakubabarira kuko ndabizi neza ko aho ngaho nagafunika vuga nabandi babyumve ikindi urabizi neza kwa Ibrahimu na Sara na Hajati cyangwa se Hagari urabizi neza uburyo byagenze ko nyina wa Ismaili bamwirutseho nabi kubera ishyari ntacyo umwana ari yakoze ibyo ngivyo urabizi nibuza amateka y'idini uzi Madina icyo byitiriwe aho ngaho urabizi aho umwana nyina yamuhunganye amukiza Sara kubera ishyari kugira ngo amuviraho ngo natahi wabo umwana noneho birashika inyota mu bugaragwa umwana agomba guhera aho umwana yasetaga ibirenge nyina yagiye kuhisha tumwana ntamfire mu maso niho rero hapfunyutse isoko y'amazi niyo munsi abantu bajyayo barahagenda barahareba ibyo rero Assumani kuzana umwana wo kwishyari simbize aho bizashobokera ngira ngo muri Islam birashoboka ariko kuzana umwana mu bara bakirisitu ngo sinabakirisitu gusa n'abasilamu byarananiranye bamwe na bamwe ubwo rero Assumani ndagira ngo ngucire kuma yange urumva ko mvuga nirwa kubera ko mfite umwanya utari muremure cyane ariko ibinanze ko bigenda ntagusubije Assumani ngo nkuvane mu bukafiri ariko nubwo mu bubata bitarashoboka ariko hari amizero ko muzabohorwa Assumani wihangane rero ikindi kintu rero ingingo nsozerezaho nuko ibi bintu byose mbambabwira nuko hari abantu benshi cyane basinziriye hari abantu benshi cyane abyuka ejo ngo azanye amakuru ngo nawe ngo aje muri opposition ngo nawe ngo aje kugira gute ngo nawe ngo
ugasanga umuntu abyutse ejo mu gitondo akaza yiruka nta experience afite. Ndamya neza ko uwo wikomye karinganire kandi ni homework wahawe utegezwa kwikora niyo maramuko, ariko ndamya neza ko azi byinshi kurusha benshi cyane. Ibyo rero nabonye ko bishobora kuba ari inenge cyangwa se hari ibyo bagomba kumusebyaho. Ibyo si ikibazo Assumani, ibi byose aya marushwa yose izi ngorane zose ubuzima tubayemo byatejwe na FPR yatumye abantu badatuza mu gihugu ngo abantu bisanzure, abantu bashake abo bakunze, abantu bashake uko babyumva mu miryango bishikiramo ikaduteza ubuhunzi. Ibyo byose rero Assumani ndakubwira ko ibyo wavuze uyu munsi wirashe kukuguru, kuko ingero zose watanze zahoze mu rugwiro, niho babyara bakica, niho babyara abana. Reba uwo muhungu mutoya wa Kagame bongeza amaraso buri munsi bavoma abana b'abanyarwanda babica, ugiye kuseka abandi ko ngo babyaye abana ngo bibimuga ngo abana bafite ubumuga. Ariko hari icyo nagushimiye uvuga ati aha ntibyashoboka, ariko nawe ntabwo ari ugutwara ahubwo wanze ko hirya y'ejo mu nkiko bishobora kukugaruka. Ibyo nabyo ndabona ko mutangiye gucana kuri maremare, ariko gihe icyo nababwira ngo ibyo bazabatuma byose kuvuga kuri mako n'abandi bameze nka mako, ntimutinye kubikora, dufite ingero nyinshi cyane, nimugende mubivuge ibindi mubihimbe kugira ngo muramuke. Murakoze, mugira amahoro Imana n'umukunzi wanyu mako, naho ubutaha reka mbadugiriza aka karirimbo kavuga ngo ni danje, kuko ibintu byanteye ubwoba kuko nasanze Assumani. Dukora ku bukaro tugira swaga dupfa ku mwana none dukujeho ngo tujye mu kavumo n'izanduru turaraburije shumi zanjye muze dutegite maniga yanjye muze turyerege yanjye mwana wa mama sawa sawa. Mugire ibihe byiza rero Assumani ndwaraburije, ariko bakugirire ikigongwe, tuzongera na ubutaha. Hari agakosa kari kabayeho muri tekinike za studio ya Marco Joker Ideas, tuzongera na ubutaha. Bye. Bintu ni danje, narabureje, nana wa mama, bintu ni danje.